Ndi papa Sava. Karibu karibu. Mura igikobwa amakuru se. Karibu. Warutuzaniye. Rwose. Ahandi ariko biragenda. Ahandi biragenda. Namwe? Natwe biragenda da. Akazi rwose. Ubwo rero nagenda. Oya, uretse gato. Buryo se wanzanira ikintu cyo kunywa ukagenda utakinyoye we? Uretse. Ntabwo nyangira uwo mutima w'ubusambo. Tumeze neza pe nta kibazo. Oya? Haryo bakakugura yambwiye 10. Yego kagura 10. Biriya special nayo ni 10. Nayo ni 10. Na 2 bya moto. Nakoze. 22. Nabundi Ntago burya mu kinyarwanda cyiza ntago washyira umuntu icyo kunywa atarakuvuga ngo nabandi bashyitsi ari indaye gusa agiye kuzuzamo muri tugenda ta. Si byose. Ariko ko mushaka kaba wenda nk'iminsi. Iyi minsi se ninde ubazi ngo aririrwa naramuke. Enda mukanzagura kandi. Ariko nakicishije icyaka se icyo se di. Oya humura niko bigenda. Nyemba mbizi. Rugize ubwoba. Byari kinganze. Burya ntabwo uzi gupfundura champagne. Akira. Niko ye. Ntabwo uzi gupfundura champagne. Ntabwo nari mbizi. Ntabwo nari ko biturika nyine gutya cyane. Biraturika. Biraturika cyane. Cyane yishyushye ngaho ku buzima bwacu. Ariko zegera hano nyegere dusangire. Erega muri sanzure. Umuntu mukuru. Sanzure. Ufite ubwoba koko. Muryoherwa. Nakoze. Kararyoshye. Haryo ubana ngo na murumuna wawe. Yego. Ameze neza. Ameze neza ubu yagiye ku ishuri. Aho sobo de wamfura we. Umva ukuntu nzane akantu karyoshye. Kararyoshye pe. Ariko yo nanjye buriya mfite ibintu wakunda. Niba ntuba mu rugo se ne witekera. Yego nyine mbana na murumuna wanjye gusa. Mfite ibintu wakunda. Reka nze mwereke. Ariko papa Sava nta mafaranga nari mfite nta kibazo. Oya ntuweze ko ari byo ngiye kuguha. Nawe ibintu aba ari umusesameke. Navuga ni ntabwo nabijya njyenyine. Nikoye. Karame. Nikoye. Kandi harimo ibintu rwose by'ingirakamaro cyane kuri wowe. Kandi abantu benshi ntabwo muba mubizi. Kandi ibi bintu ntabwo ukuntu bitera icyo bita ubutohagire. Kandi nari turya kera cyane. Amabiringanya buriya ni nka kurujete rwose. Umuntu arabobera. Ugasanga ntabwo ugiye wumagaye mu nzira da. Kubimaye byose kandi nakuriye ko turi babiri twenyine. Wowe ngeze neza ngiye nabimaze iki? Nikoye. Ibi byose ubwo nyirenze kubitwara. Oya biracyaza. Noneho ni iki? Nikoye. Ngiye abantu babagiye babinyoherereza byinshi kandi ndi umusiribateri nkayoberwa icyo nzabimaza biba byaranyobeye. Unajyaga mbishaka nkabibura pe. Ntabwo nari nzi ko bikira. Ahubwo se
nagukubita n'akandi kantu kabigira fureshi reko ye urusenda se oya hari ibindi ushaka kuba noneho fora ibisigayemo ku buryo wajya ushyiramo agasenda bikamaho agasenda mu nyama ya inyama zo ni rusange n'ubundi zo mu kanya kuri buzirye inyama zo zirahari ni rusange ni ibindi bishobora kujyana n'ibyo ngibyo nyine bikaba mama wararaye intoryi reka nta ntoryi ubu kandi nizo ari intoryi ntabwo wagitsinzwe harya mbabwira hajya babyita gute ibihumyo ibyo ngibyo ni ibihumyo najyaga mbirya kwa mukecuru biraryoha najya babinyoherereje umurundo wose ubuze wabumva umuntu umwe nabimaze iki papa urakoze cyane oya bishyiremo hano uratwara ni byinshi niryaguye rero biruzuye bimaze imyaka myinshi zana uratwaramo hano nikaye mwakoze cyane pe ubu urabitwaramo hano n'ubundi yawe nzaba ndya ibindi ahubwo ndetse no kubiteka mpereza hano ngushyiriremo ariko si papa sava ubundi hari ikintu ushaka kubaza ubundi nyine ko mbona imyaka y'ubukuru ifite ubundi kuki watinze gushaka noneho hari n'abambaza ngo papa sava ngo usava ngo abaheye kandi ntibamenye ko ari ukuvuga papa savuwari papa bwenge umusaza w'ubwenge kandi hafi kubijyamo hari igikobwa kiri kunyiyongoza ariko cy'ikidiyasipora naravuze ni reka ariko nzana nako nkagushyiriremo umugore nzaba muzana uzi ko nange numvaga ndi kubaze ngo sava ubundi abahehe reka ntabwo ari umwana ibi ni ibyawe ndabiguhaye mwakoze rero kandi mwakoze cyane yagenza gake se kandi ko wihuta nkubwiye ngo ibintu biriho ubuze singuhaye wowe nta kintu wamba nyine sava nawe rwose mukansera gusa ntabwo iki ko nta kintu naje mfite oya niyo utama ibyo waje utenga se ukaza ukama ibyo mwaje mugendana harya wambwiye ngo ibi niriya sipesiyalite ni ubwo ni 20,000 ni 10 n'itike ya 2 n'itike iya 2 ariko bari bayimaye n'ubundi ubushye si byo birakureba ariko abakobwa we rwose ibyo ni 10 by'intuza si byo yego biriya ni 10 bya bindi reka murebere ibyo bibiri yego none se kuma amafaranga oya ni 2 by'itike humura nawe ntabwo ubyumva ubwo no kuvuga nyatware yose nyine ayo ni 2 by'itike nyine murakoze cyane bakasava sibyo senga oya humura ariko nawe ntukigire utyo akoma kuba ufite ubwoba niko bakasava nawe ibi bishyire hasi ntukagire ubwoba kandi rwose rega ubundi zo hari ikibazo ufite hari ubwoba byari byagira ngo bagire hari umuntu hari none se uba ufite ubuye bw'ubwoba kandi nanjye wumva nawe nyine uragira ubwoba ahubwo nyine kuriya nakubwiraga nyine kuganira none se ngo twaganira reka nkwereke ngwino nkubwira aho tuganira uko tubiganira unabimenyerega utangire gukora nyine pura y'aha hantu sibyo ngwino nkubwire oya nta kibazo ni gukora pura ariko nawe siko nawe uri nta kigenda
rebamo hariya bikanegekera hatagira utwumvira ibiganiro rebamo aho haruguru hatagira utwumvira ibiganiro aho se ubundi hano haba hari irungu rero aho irungu hano Alo. Ni byiza. ese bebe urumva ari byiza ndi guhamagara inshuro zingana gutyo ukamupfa Oya nuko kwa kundi ikura umuntu mu bitotsi. none se umeze gute ntabwo nkumbuye Ndagukumbuye da. sheri ni ukuri ko nanjye ndagukumbuye cyane siniryama ngo bikunde rwose ndanagutekereza cyane cyane nyine urumva numvaga nyine nshaka ko twongera kubonana kuko ndagukumbuye cyane kubonana ntabwo ubu byakunda sheri kubera iki se bitakunda ubundi uri kumwe nandi ko nazi ukuntu uri kuvuga urumva wa mukecuru mukuru wa nyogokuru wanjye wa wundi nyine usigaye yansuye nyine ni uri hano kandi urabizi ukuntu agira amagambo menshi ikindi urumva araye mu cyumba nyine cya kindi cyegeranye n'icyanjye kandi iriya nzu yacu wumvise ukuntu yirangira ntubizi se ariko nyine ngenda gushaka cyane iruhande rwe nyine mvugane nawe ndagushaka nyine n'ubundi nanjye urumva niyo mpamvu ndimo kuvuga gacyaho ngo nakubita za nzugi nyine nkamukangura bebe basi mbwira kino kintu kimwe none se uko utambwiye uburyo wabyumvishe nyine bya bindi twakoze wabyumvishe gute uravuga ejo bundi se ejo bundi cyane ntabwo wabikunze oya byari byiza da hari ikindi kintu ndibutse hano nagushakiraga cyane ngiye kukibagirwa none se urabizi ko ka kana wansabaga byaciyemo nabimenye ejo uravugisha ukuri aya genda noneho ugomba gusohoka nawe ukanjyana ahantu tukamara nk'iminsi nk'ingahe byaciyemo bitwaye iki ngaho mbwira ryari rero mbo urumva uyu mukecuru azatanga mu byumweru 2 reka noneho mbigire mbipange noneho tuzahuza ariko ubwo ngubwo we niko warushwewe ko wari uzi ko hashize ukwezi kurenga n'igice ku cy'ejo bundi watumye turya kuriya kandi wumva aho wari utwite nyine sheri nubwo izi se ibyacu nyine uko biba bimeze ariko nyine nacyo ndabikubwiye ndabimenye kabisa ikindi kintu nibagiye kukubaza ikindi ikindi kintu nibagiye kukubaza none se cyagiye ko twibagiwe waba warabyibutse byibuze ukabibika ukabikura muri rya kote ibiki harya wowe umva nyine mubwire byibutse yuko wagiye uribuka nyine cya gihe twikanga umuntu hanyuma nkahita nyine nkakuramo uri kubyumva hanyuma nyine agashyira muri rya kote wari waje wambaye cya gihe ese we nibagiwe rero kubikubwira ibaze bagiye gufura imyenda bakagasangamo ntacyo ndaza kubyaranja byaranje rwose byaranje pe ariko nyine wumve yuko I love you ndagukunda cyane kandi nyine ndagushaka cyane ariko nyine nawe ibyo bintu nakubwiye byo kunshaka
byikuyemo nyine umenye ko cya mukecuru icyo ngicyo kiri hano noneho nanga ukuntu kigira amagambo buriya hano ngo uhita kijya kubwira abantu bose ngo impamvu ngo umuhungu wanyu ngo atarongora ngo yirwa mu ndaya n'iki byose nyine ariko ushake n'uburyo reka wamucika ngewe rwose ntabwo ushobora kumara iminsi kandi urabizi nawe sawa ntabwo ushobora kumara iminsi nyine ushaka uburyo ugicika uze nyine sawa rero sawa uze nyine no kunyohereza amafaranga sibyo ute uze kunyohereza amafaranga hanyuma nyine ntangire niyiteho nyine kugira ngo kano kabebe nyine kabe kameze neza yego nyine amata kandi ya nido ndi kumva ariyo natwariye n'inyama kandi inyama z'umutuku ngo nimbi nyine ubwo nyine uze kohereza byibuze apana yandi 500 uze kohereza nka 700 uri buvemo ibihumbi 700 sawa nahonda gakundwe n'abazimu gakundwe n'intuza wandaya nta soni ninde mukecuru papa Sava ninde mukecuru umva muko uri muranyumva neza ndikukumva wa mukecuru we niba uri n'umukecuru niba uri n'icyo gacecuru bwonko nakubwiye ngo uri muka papa Sava muri kuvugana urumva wandaya we nzongera no kumva uvugisha papa umva ngo harya ngo umugabo yabwiye yuko ari umusiribateri ari uko yakuze atari yashaka ariko nta mugore afite nta mugore afite umva yarakoze yaragushutse uraza uratandaraza bagutera inda nagira ngo nkumenyeshe yuko rero hano ntabwo twakira abana batagira ababyeyi icyo cyana cyane ntazakubona n'umudigi mubi uje gutura imikomoya ahangaha uje kuzana umwana hano uranyumva neza umva rero mubwiza ukuri njye nta muntu ushobora kunkanga reka mubwiza ukuri urwo rugo abe ngo ndaruzi uburi naraye ngo ndaruzi uri kumva cyaje no hangaze tubona none n'agakingirizo wasize mu ikote n'agakingirizo wasize mu ikote sawa ndavuze ndaje urakoze cyane papa Sava oya reka nzaga ibyo kote gombe direbe kandi tumenye Nikihe muribi? Nikihe? Fata gira vuba. Kuramo nyereke. Mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Shyira mbabare ntutume nsubiramo shyira nyine nagakingirizo gakhaziba mwese urashaka kugafata mu ntoki kanduye agakingirizo wakoresheje papa Sava karimo amasohoro mwikote ako magorwa nagorwa ngo ngaho ni nuname mfuri ariko reka nkubwire sinzi niba ukiyibuka sinzi niba ukibuka uwo uriwe ibindi byose nshobora kubyihanganira hatarimo ko yandariye ku buriri hatarimo ko indaya zawe usigaye uzizana mu buriri bwanjye papa Sava hatarimo ko usigaye unsuzugura ku rwego uzana abakobwa mu buriri bwanjye papa Sava narakubashye bihagije niba uzimanikira umusaba niba uzajya sinzi niba uzibanikira umugozi papa Sava nzaramuka mubonye muri uru rugo azanye inda izina ry'Imana nje nawe turaba nje nawe papa Sava umaze kumenyera umaze kungira ikigoryi utekereza ko nabuze abagabo ngucisha inyuma narababuze nabuze umugabo nzana mu buriri bwawe
ntugenda ukamara amezi 2 udahari. Ariko ngewe nagiye iwacu maze iminsi 2 wararanye n'indaya ku buriri bwanjye. Azaramuka ageze ahangaha akavuga ko yaraye ku buriri bwanjye. Njyewe uranyita mukecuru ndi nyina wa nyoko. Ariko njye ndi nyina wa nyoko. Ntago nigeze ndwana. Ntago njye ni Siba! Ubwonko bwawe ntibukibamo gushaka amafaranga, ntibukibamo abana, usigaye utanga minerivana ari uko navugije induru, guhaha ni ikibazo muri uru rugo, ngo uratanga 700 ya nido. 700 ya nido papa sava. Ngo ntiwohereze 500, ngo n'inyama z'umutuku zamunaniye. Sava heruka inyama. Sava heruka inyama. Ariko njye sinarwanye mw'abantu. Nta muntu nigeze ndwana nawe. Vraiment ntarwaye. Ntiwambwiye ko nta mafaranga yo kujya kumuvuza ufite. Ntabwo wavuze ko nta mafaranga yo kujya kuvuza umwana ufite. Sawa, zima tukazabivuge. Papa sava tunyizina ry'Imana reka nkubwire. Ushobora kuba utaramenya neza umugore washatse. Ugiye kohereza 700 ngo wateye. Asa ndayafite. Ko Imana ushobora kuvuga ijambo rimwe nkahita ngupfumura uwo muntu. Wagiye kuryama. Wazibye aho ngaho. Wazibye. Nurangiza uzuryame ngo mugabo mwiza ngo uryama nashashe. Ngo akavura karaguye dore cyayi. Dore ibiryo nateguye ku meza. Sibyo? Sibyo bushaka. Nongere nkubone inyuma yanjye. Umbabarire ntutume nkora ikintu kibi. Umbabarire ntutume nkora ikintu kibi. Nibiba byiza simbyuka ngusanga.